ijambo rifite ubwenge kurusha iryanjuka. So reka dukomeze. Urukumva du rero ikintu ntabwo uyu mwana naramurabuye yanga kunyumva. Ndabibutsa ko namaze kumenya amakuru y'uko Jihad na bagenzi bashobora kuba bari kuzira ubusa. Banyarwandakazi, ni ukuri kw'Imana abantu mu byumve ibi bintu nimbivuga Dumba arabyumva cyane. Nimbivuga njyewe buriya nkora ikintu bita kudiginga no gushaka andi makuru. Godfather ntabwo njya njya ibintu bikora nk'umwuga niba babwira ngo mu nkandi. Uri no mu DJ inde wowe numvisha uvuga ngo ukora ikintu cyo gushaka amadije no kudiginga amakuru kandi ntibivye njye nakoze ubu DJ igihe kirekire Dumba. Bro listen, namaze imyaka 4 nta kindi kintu kintunze. Kampala. Reka dukomeze. So iyo uvuga ngo ibintu gutya abantu baza bayiruka bahuruduka muri ibi bintu. Njyewe kugira ngo Knowless atware Primus Guma nabigizemo uruhare 60%. Mugende mu bimubaze. Ibi bintu ntago naje mbihuruduka mu byikubitamo. Bimaze mu imyaka bro. Cyera renze ko waje ugwa hano wishanura. Ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ariko bimeze. Urimo kumva? Ntabwo ariko bimeze. Aba ba Young Grace bose uzabaze ba Young Grace. Ndi mu bantu namubwiraga ati ntago bikora gutya kazi wanje muri studio wanje akicara nkamubwira ati bafungura page gutya atazi gufungura page ya Facebook. Atazi gutandukanya account isanzwe na page bya Facebook nkamubwira ati ntabwo ariko bigenda. Bamubeshye ngo afite abandi 1000 ngo nibwo yemera gufungura page. Bagurika bibazemo kabiri. Reka dukomeze rero kuri uru rwavumba. Uru rwaraje rwibasira Yago kumva. Uyu mwana ndabizi arafungurwa, ndabizi baraza kumufungura. Baraza kumurekura, ndabizi ko ari buze kumurekura. Radio Disi nabonye yatangiye gutabaza, irimo kuturagurika mu kanya, ndabizi ko bagiye kumamagara ariko ngiye kubabaga kuri Radio Disi uretse gatoya ibyo ngiye kubakorera. Urukunyumva urakoze kumpa n'indi idea yo kuko Nyamunsi ntabwo yafatiwe mu ntuza, ntabwo yafatiwe mu kazi, ntabwo yakora icyaha mu kazi. Icyaha yagikoreye mu kazi. Icyaha ntabwo cyari icy'akazi, ntabwo yari ukuvuga ngo amakuru yatanze ayavuga nabi. Bakubita inyankaragata bafunga amacuru. So tugende gatoya rero. I don't give a fuck. Ngiwe ibintu nk'ibi ngibi bidashobora kugira nanga gaciro. Uru rwana amagambo rukoresha nayo kugumura rubanda. Ntabwo ushobora kwisha inyuma ya mikoro ngo ugende hari ubwire ko hari uburenganzira abanyarwanda bamburwa kandi tubizi ko ntabwo abantu bakora. Ntabwo amagambo akoresha arimo ikinyabupfura gikeya, arimo kwishongora no gusuzugura inzego. Ndamubambye cyangwa mvuze ukuri. Niyo mpamvu Titi Brown yagiye kumugira inama. Ariko Dumba wowe ukakibeshya ukakibwira ko ngo ari kinyabwenge. Kinyabwenge nufasha abantu bamwe ahubwo nawe mbere yuko ibingibi we Titi Brown mbere yuko ibingibi bigera kuri urugwana nagitumyeho Dumba mu bwenge nzana Dumba hano ndamubwira ariko Dumba ururwana rufite ikibazo gira umurabure. Dumba arambwira ati Godfather uyu mwana n'umunyabwenge muhingiro z'ibyo yari amaze gukora muri ako kabara aho yafashe umupolisi Colonel. Icyo nakubwiye nicyo utibuka ewe nicyo ngiye kugeraho. Noneho Dumba muhaye fact z'uko rwakoze ibigize ibyaha rurambwira ati gifite ubwenge maybe wenda rwaba ruhubagurika kubera kiri mushya. Ndamubwira nti aho ngaho uransinze mu mugira inama rero uko bikorwa siko nakubwiye. Unese wamugiriye inama akaba yagoze ibyaha 3 icyarimwe. Ntabwo ari icyo gihe cyo kugira Tycoon inama n'ikiragera ariko ubu ngubu navayo nshora. Titi Brown urumva ko nagerageje no kumutubaho umuntu icyo gihe umva Godfather ibyo bintu Dumba avuze nibyo kuko urumva nanjye yahise ambwira ngo mani ngo riga ngo mani we have freedom of speech. Ndamubwira ati n'uyikoza hari abori icyumweru noneho zaza wicare no tuganire. Tuzaganira nava yari kigihe bambwira inama iryo joro nahise numva ngo kuko ninjye twajyanye no kuri Banyarwandakazi. Godfather buretse gato utaragera mbanza nkurangiriza impamvu ntashobora kugira inama Tycoon. Ntabwo tugiye kuvuga ya mpano umwaka ushize iki gihe ya mpano yari kuri hit iteye ubwoba. Nshobora kuba naraparticipatinzemo nka 60%.
aho turemeranye. sibyo muri turemeranye nshobora kuba naraparticipatinze nka 60%. ya mpano yaje kuri pano yawe avuga ko Dumba nta kintu yamufashije, yamusanze hari ikintu yagezeho ngo namwifunzeho kubera yari afite indirimbo yaragiye andega no kuri RIB ko njyewe ntabwo nitabiriye ibi video ye yakoze by'ubusambanyi ngo cyangwa ngo mbigire ngo ahubwo ngo nari mbizi. Urumva rero ndasubira inyuma mugana backslide comeback kuri Tycoon Ndahiro. Rero ya mpano ikintu cyitwa hiti kibesha abana nkubaza n'imyaka tufite imyaka ingahe kambwira imyaka ufite nareba hiti ufite nkaba nta kintu navugana nawe ngomba kwigendera nkaba nzi wihiti ikintu igufite nk'indwara bro. Sasa rero Tycoon Ndahiro nawe afite hiti nubwo ari umunyabwenge n'akazi ashobora kukamenya neza, hiti afite ntabwo inyemerera kumugira inama. Nkanjye ubitinzemo ubizi ubibayemo ndakubona nkahita mvuga ati no muntu nimubwira gutya aransubiza uko. Niba naranze kumubwira wambwe ati genda umugira inama, noneho Titi Brown akaba ari hano we arimo aravuga ati namugiriye inama arayanga, njyewe se nari kumugira iyihe nama? Okay, nyuma y'ibi byabaye ndi kubabwira muri kureba abanyarwandakazi nyuma y'ibi byabaye Dumba Godfather urabona ko mba nagerageje gukumira icyaha kitaraba. Banabikoze si banabikoze simbizi Godfather vuga. So Shaka kwiratiramo ushaka kutugira ntabwo ari ukwiratiramo njye nuko bagenda vuga bandi kuba fact. So ikigaragara abanyarwandakazi ariko se mwankanzeho icyo mandi kubabwira ni iki giki, ariko hari umutipe bita ntuza Time B zamuka kabisa. Time B zamuka, ariko hari undi mudamu bita Hambuze kuzamuka. So njyewe ibi ngibi ntegereje ko kuri radio 10 bampamagara nonaha ndahita Godfather wowe inama wamugiriye niyakutukiye hano live kandi uri kumugira inama. Thank you so much. Wari uhari Keza urabyibuka? Ari imari ndabyibuka kwa John ari we muri kuvugana. Dumba wabyumvishe? Urakoze cyane. Nyuma yaho byagenze bite? Ibyaha bibiri mu cyumweru birimo guhungabanya ituzo rya rubanda. Ese abantu ko muri abazamura bafite gift bazikurahe? Keza gift azikuye. Tugendana nazo sho. Dumba urumva Keza na Godfather bazidikira live bavuga ku gitaramo cya Debeni kandi iyo ugarutse live ukomereza aho wari ugeze. Okay, I see. Naringaga yatabana uko bari barazamuka bafite gift zibaye ngiye ko nzamuhira kuri 0. Urukunyumva Dumba? Gazi mukande ku bantu banyu mubakandeho. Kimugatsema. Time B uzamuka uyu mwanya n'uwawe cyangwa Hambo nawe uzamuke kuko Dumba nguyu watubwiye ko Dumba harimo ukuntu uze kuzamuka Hambo. Hanyuma abantu mwicaye muri iyi myanya mudashobora gukandaho ndabamerera nabi cyane. Gatema show nkandeho. Urukumva Dumba? Uyu Tycoon rero urukumva? Nagenda bambwe gakubitwa n'inkuba. Nagenda bambwe ntukazajya wifuriza umuntu ko ajya kuba. Ntabwo ndi kwifuriza umuntu. Nagenda ndabizi ko atari bufunga. Simbikubwiye baraza kumurekura ndabizi baramurekura. Urukunyumva? Ariko muri uko kumurekura sinkubwiye ko ari bumurekure kandi urabibona. Baramurekura. Ariko ndakubwiza ukuri ngiye kuguha garanti. Ashobora no kumushyirayo byo barameze nka 6. Urukumva? Ndabizi ko bari buze kumurekura sibyo? Ndishobora ko bari buze kumurekura. Ariko izina ry'Imana Tycoon azakora ibigize ibyaha imbere ya kamera muzabireba vuba cyane. Se kumutega iminsi bituganiwe. Ntabwo ejo bundi ndi kumurabura nkabikubwira nawe wavuze ko ndi kugutega iminsi. Nawe ubwawe uri kumutega iminsi kuko uvuga ko utamugiri ntabwo ari guhanurwa kuko ntashobotse. Si uri kubibwira se? Nje nago muteze iminsi. Uravuga ko situation arimo uyu munsi n'uwe discipline afite n'ubucucu afite mu mutwe ntabwo ari umuntu wo kugirwa inama kirata manze guhanwa. Nuko amwitegereje. Kandi I'm not sure ko ngiye ko
I'm not sure kubera njye Tycoon mvuganye yuza nawe kuba utari sure igihe nagutabaje kugira ngo ujye kumugira inama warabyanze. like I just don't want kwa Tycoon. I believe ko Tycoon is a very smart guy. Ndabizi ko Tycoon is a very smart guy, so mba nibaza ko ashobora kureba aharengereye akadjustinga umuhano uwo mwanya wo kuba ushobora kubona ko wewe yakwibwira cause niba Tycoon ageze ahantu ahimba content abantu bagatangira Tycoon muzi by the way 3 years ago ari aho ngaho ashaka Dumba mfasha Dumba urashobora kungira gutya Dumba agerageza noneho njyewe iyo mbonye umuntu nk'uwo arimo aragerageza rwana kugira ngo atere imbere noneho nkajya kubona hari ikintu yakoze arazamutse, I kind of give him respect, mitamwubaha nkumva ko n'ibintu arimo arakora ashobora kuba bizi neza abyumva kandi yumva ko niyo byangiritse yahomba kubera yashizemo ingufu nyinshi. So ni Tycoon. So Gasuka yamugira inama kangahe? Wait, let me finish. Urumva? So no kuvuga ko Tycoon nanjye mba mbibona ibintu akora ariko nkavuga turabizi deka muhe benefit of a doubt yuko we ku giti cye ashobora kwikebura akikubita agakoni akagaruka. Ntago ameze Tycoon ntago mufata nka Titi Brown amaze hano imyaka myinshi aranje no kubona ibintu byo Titi Brown burubwo ikintu kimubayeho ako kanya mpita muhamagara tugiye kugenda gakeya. Dumba agiye kubereza gakeya. Rege iyo tuvuze gutya iyo nkubwira gutya Dumba reba televiziyo zimaze yagiye kuri televiziyo bamwirukana mu minsi 2. Ndikubwira ukuri ariko nawe uri muramwanduza amana. Dusubira inyuma mu bihe uyu ni umwana bamwirukanye ahantu ari kubatuka ajya ku yindi televiziyo ageze yakoze ibyumweru bibirukana Gasiya. Urabyibuka? So nujya kureba urebe televiziyo agezeho azu ni umuhanga ururwana n'uruhanga rufite ukuntu ruzi. Thank you. Ibyo niba ubibona tega amatwi. Ibyo niba ubibona rero nanjye nibyo mbona nkahita nta muhanga uruta Yago. Tega amatwi unyumve. Niyo mpamvu nkubwira ngo ugomba gushoboka aho kugira ngo ushoboke. Uretse nta muhanga uruta Yago. Ndakubwiye ngo ndavuga mu gukora no create content no kwihiringa kuva tabagwe nese bihuriye n'ubuhanga man. Uretse gato iyo mvuze ubuhanga bwa Tycoon nta bundi no gushishikara no kudacika intege ugaburuka ntubumunebwe. Nta bundi bwenge afite. Tandukanye ubwenge n'ubuhanga. Urimo kunyumva n'indangagaciro ni ibintu bikombira ushaka ko ufite akantu kamwe. Urimo kunyumva Dumba ndaguhereza urugero. Njya mbabwira ko tugomba kugira ibintu bibiri biri kumwe kugira ngo ubashe kuba umugabo. Ngo ntandukanye ubwenge n'ubuhanga. Yego. Ahubwo nawe ndumva uri umuhanga. Uretse gato. Oya. Uretse gato. Ndakubwira impamvu umuntu ashobora kugira ubuhanga. Ushobora kugira ubuhanga mu kintu. Turi kumwe? Ukakimetriza. Turi kumwe? Ukabura umuhanga mu gutwara imodoka. Unyumve neza cyane. Sinzi kubyumva. Ariko ntugire ubwenge. Mu Cyongereza ubuhanga bushobora kuba skill. Wait a second. Ntumenye ubwenge bwo kumenya ko muri bwa buhanga ufite bwo gutwara imodoka nunywa inzoga ziri buze gutuma uta control yo gutwara ya modoka bwa buhanga bwawe ukabipfabusa ukarenga umuhanda. Kuba umuhanga mu kintu no kugira ubwenge bwo gusigasira bwa buhanga no kugira ngo bizakugeze kure ni ikintu ibintu bitandukanye. Tugaruke gato. Ni ubwa mbere ushoboye gusobanura ikintu kigoye. Ndakubwiye buri munsi uzajya umbwira ko ari ubwa mbere ariko bizageraho uvuge ati ushobora kuba umuhanga ariko udafite ubwenge. Bumanaginga bwa buhanga ngiye kukwereka. Njya mbabwira ngo tugomba kugira ibintu bibiri niba ushaka umugabo. Nk'umuhungu ukina umupira cyane witwa Lamine Yamal ni umuhanga cyane ariko yari abuze ubwenge bwo kugira discipline muri Barcelone amara iminsi atarimo araperforminga neza. Simba kwise ibintu Godfather ari kukubwira. Byari bimurangije. Byari bimurangije. Icyo nshatse kuvuga ndahita ndansoza kuri iki kintu ntabwo muvuge. Ni ukuvuga ngo ikintu ndaguha urugero njya babwira ngo ugomba kuba ufite ibintu bibiri kugira ngo ubashe kuba umuntu isi yose kubona ngo ikunamire. Ugomba kuba ntabwo nanizi ko Godfather ashobora gusobanura itandukaniro ry'ubuhanga n'ubwenge. Twumvikane. Ni ukuvuga ngo like it's between like skills and knowledge. None ubishyize mu Cyongereza umunyamasisi yarateye imbere ho gafujwe. Umva wabushita we. Dumba reka nkubwire. Dumba.